utaba amateka ntabona itaka. Igitekerezo cy'ibimanuka mu bisekuruza by'abatutsi. Dore uko babara iyo nkuru. Kera mu gihugu cyo hejuru hahoze umuntu akitwa Shyerezo. Ahaka abagore benshi bari mu witwa Gasani, ariko Gasani uwo akaba ingumba. Bukeye haza umuhanuzikazi witwaga Impamvu. Aramubwira ati nkuragurire umuhungu ugiye kubyara, icyo uzampemba ntikiruhije. Upfa kunyihera icyo nambara n'ikintunga, nkaza ngatura mu rugo rwawe gusa, kugira ngo mbone uburyo bwo kugumya kukubwiriza uko uzabigenza. Gasani yemera ibyo Impamvu amubwiye, amutungira aho mu baja be. Bukeye Impamvu abwira nyirabuja ati ubajishe igicuba cy'umurinzi ucyuzuzemo amata nzakubwira. Muri iyo minsi Shyerezo aza kubagisha ikimasa yiraguriza. Abapfumu bamaze kucyorosora baratega basanga cyeze. Bajya rero mu nzu kuvuga amabara yacyo. Igihe bahugiye muri ibyo, Impamvu abwira nyirabuja ngo yibe umutima wacyo. Arawiba. Bawujugunya muri cya gicuba cy'umurinzi bujujemo amata. Igicuba bakijisha hamwe n'ibisabo, bakajya bakibuganizamo amata uko inka zihumuje mu gitondo na nimugoroba, kugira ngo amata ahore yuzuyemo. Babara amezi 9, ukwa 10 barajishura. Bapfunduye basanga akana k'uruhinja kareremba hejuru y'amata. Bavuza impundu bati Gasana arabyaye, Gasana arabyaye. Inkuru ngo igere kuri Shyerezo, bamubwira ngo aze kwita umwana izina. Shyerezo aranga ati uwo mwana si uwanjye, nibamwice, sinshaka ko amberaho. Gasani n'umuja we babimenye baramuhisha, kuko abazaga kumwica babaga banga kwitiranya na nyirabuja. Baza bakabanza kumuburira. Umwana amaze gukura aba mwiza bihebuje. Inkuru igera kuri Shyerezo bati rwose ufite umwana mwiza cyane utaraboneka mu bantu. Ati uwo mwana ko nategetse kumwica byagenze bite? Nimugende mu mwice, simushaka, ntabwo ari uwanjye. Abagaragu batumye baraza babwira Gasani bati tuje kureba umwana wawe barahiriye, muduhamagarire tumubone. Nyina akaba yaramwise Sabizeze. Sabizeze. Aje ngo bamukubita amaso, baramutangarira gusa, ntihagire uwibuka ibyo kumwica. Baragenda babwira se bati uwamwica nko kukwica nawe ubwawe. Babigize 2 3, se aza kumwicira. Nawe amukubise amaso acika intege zo kumwica. Amugira uwe, amwita Imana. Imana. Rimwe rero nyina Gasani aza kumusura. Umutwe wa Sabizeze aza kubumviriza ngo yumve ibyo avugana na nyina. Bombi rero baraganira bagusha kuri Sabizeze. Nyina wa Gasani ati mbese uriya mwana usa kuriya wamubyaye uti? Ko numvise ngo Shyerezo yabanje kwanga ko ari uwe. Gasani rero atekereza nyina uko Sabizeze yavuye mu mutima w'ikimasa abapfumu ba Shyerezo bari baraguye kikera. Umutwe amaze kubita mu gutwi, arasohoka asanga Sabizeze aho akinira n'abandi bana. Ati mbega mwana wa databuja, ugira ngo ndacyatangajwe n'ukuntu turusha byose. Namenye ko wavuye mu mutima w'Imana bari bejeje, kutabyawe na Shyerezo. Wobuzwa n'iki kuturusha byose? Sabizeze ngo abyumve ataho murumva Gasani wagiye kumbyarura akagira ngo sindi wa data, singishoboye kuba muri iki gihugu, isoni ntizareka ngira aho mwirwa. Aragenda rero yenda umuheto we n'imbwa ze 3, Ruzunguzungu, Rukende na Ruguma.
yenda inyundo ze zirimo Nyarushara, akora kuri murumuna we Mututsi na mushiki wabo Nyampundu. Ayobora imfizi yabo Rugira n'insumba yabo Ingizi, ajyana intama yabo Nyabuhoro na Rugeyo yayo Mudende, yenda isake yabo Rubika, inkokazi yabo Mugambira. Umutwe wabo bataho maze bashyira nzira, baramanuka tari baza mu gihugu cyo hasi iyo, maze bururukira ku rutare rw'ikinani ho mu Mubari. Hakaba igihugu cy'Abazigaba, umuhinza wacyo umwami w'Abahutu akaba Kabeja. Bageze ku rutare rw'ikinani baricara, barateka, baracanira. Abagaragu ba Kabeja babonye umwotsi baratambira bati, mbese hariya hantu ko hatabaga abantu, uriya mwotsi uturutse kuki? Abandi bati, ahari aho ni abahigi bahacanye, cyangwa se ni abagiye guca amakara. Bukeye basanga umwotsi utimutse, bimara iminsi babona umwotsi wahamenyereye. Bajya kubibwira umuhinza Kabeja ko wenda haba harubatse abantu batari basanzwe bazwi. Umwami Kabeja yohereza abajya kureba aho abo ari bo. Intumwa zije ziti, muri abahe, mwaje kwenda iki ahangaha? Sabizeze ati, twe turava mu ijuru, ntabwo tugenzwa no kugira icyo tubatwara, turi abashyitsi b'amahoro. Intumwa zisubira kwa Kabeja, akaba nawe umunyamahoro, arabareka batura muri iryo shyamba, bariragiramo, bararihiga. Babita ibimanuka kuko bo bivugiye ko bavuye mu ijuru. Umutware wabo ari we Sabizeze, noneho bene igihugu bamwita Kigwa kuko yavuze ko yaguye aturutse mu ijuru. Bukeye rero Kiguwo abwira Mututsi ati, mbese ko ruzi inyamaswa twazanye zanga zikagwira ari uko zifite ingori, twe tuzamera duti? Tugiye gupfa ducitse. Enda turongore mushiki wacu Nyampundu. Mututsi aranga. Kigwa aramurongora, amutwita inda, babyara umukobwa bamwita Sukiranya. Sukiranya amaze gukura, Kigwa agira Mututsi inama ati, enda mugushyingire. Mututsi arabyanga nabyo, ati sinashaka umwana wanjye. Kigwa ati, ndakwereka uko tubizirura, genda uture hakurya yacu hariya. Bukeye uzaze kumusaba, ninkwibarisha ubwoko bwawe uzagira uti, ndi umwega wo hakurya, kuko uzaba utuye kuri uriya mwega wo hakurya yacu. Mututsi arabigira. Bukeye koko arongora Sukiranya, amutwika inda, babyarana Mukono na Ntandayera na Serwega. Hanyuma Kigwa arongera atwika mushiki w'inda, abyara Muntu, Muntu abyara Kimanuka, Kimanuka abyara Kijuru, Kijuru abyara Kobo, Kobo abyara Gisa, Gisa abyara Kizira, Kizira abyara Kazi, Kazi abyara Gihanga, Gihanga cyahanze inka n'ingoma. Inkuru y'ibimanuka irarangiye. Igitabo Utaha amateka ntabona itaka cyakomeza kigira kiti, ni iki cyerekana ko iby'ibimanuka ari inkuru mpimbano? Nuko iyi nkuru isa n'undi mugani wo muri Ankole mu Bugande bw'ubu, nk'uko tusanga mu gitabo cya Musenyeri Gorge
cyanditswe mu mwaka w'1820. Murumva ko ari kera cyane mbere y'umwaduko w'abazungu iwacu. Ku rupapuro rwa 280 kugeza ku rwa 281 havugwamo neza iyo nkuru, uretse amazina bahinduye gusa. Aho kuvuga Kigwa na Mututsi, ho havugwa Kahima, Kakama na Kayiru. Muri Ankore, Kahima bivuga Gatutsi nyine, Kakama akaba umwami wabo, naho ibita Kayiru akaba Gahutu. Muri iyo nkuru ya ruguriyo, Kahima niwe bagira inama yo kurongora mushiki wabo, akaba ari umufata aramurongora, babyarana umukobwa mushingira Kakama. Muvandimwe wabo Kayiru yanze ibyo, we arabacika ajya kwishakana na rubanda rundi, abavamo atyo, nuko baramunena bamuca mu babo, aba umuhutu atyo. Kayiru umuhutu, Gahima ariwe Gatutsi, Kakama akaba umwami. Uyu mugani werekana ko ba Kahima na ba Kakama nyine biyumvagamo isumbwe cyane, kandi bakanga ko rubanda basanze imenya inkomoko yabo nyakuri. Ibi bakabyita ubwenge. Ikindi uyu mugani w'impanuka werekana ko abakomoka ku bimanuka ari ubwoko ngo butanduye, butigeze bwiyanduza bwivanga n'andi moko basanze aho bagiye gutura, kuko igitekerezo cyo gushakana hagati yabo ubwabo no kubyarana na bashiki babo, cyo kugwiza imiryango yabo, ugisanga mu moko yabo aho bari hose. Uhiraye agashaka mu Bakayiru, mu Bahutu, ahita acibwa mu bwoko bwabo, akitwa umuhutu atyo, akanenwa kandi bigafata. Ibi byari bigamije icengezamatwara rikomeye ryo kwerekana ko abo bwoko bw'ibimanuka uko bareshya mu gihagararo ari nako barusha abandi agaciro, ubwenge n'inkomoko yo mu ijuru. Hari n'abakivuga kugeza na n'ubu ko ari ubwoko bw'Imana, kuko baturutse ahantu mu ijuru badakomoka ku isi. Mbese ryari icengezamatwara ry'isumbwe ry'amoko mu baje kuba nyuma Abanyarwanda. Ubutaha tuzaganira ku mugani wa Gahutu, Gatwa na Gatutsi. Ese ni abavandimwe? Naho ubutaha. Igitabo Utaba amateka ntabona itaka cyanditswe na mwarimu Hakizimana Maurice, aux éditions Scribe. Mushobora kugisanga kuri Amazon mu buryo bw'ikoranabuhanga bwa soft copy, mu buryo bwa Kindle EPUB. Nanone kandi mushobora kugitumiza mwandikira Hakizimana Maurice kuri email address murabona hasi aho muri commentaire. Utaba amateka ntabona itaka. Naho ubutaha mu ishuri somero mwari kumwe na mwarimu Hakizimana Maurice. Utaba amateka ntabona itaka, iga amateka soma ntibakubeshe. N'igitabo kirusobanurira inkomoko igihugu cyaje kuba u Rwanda. Iki gitabo gishingiye ku bushakashatsi bwa gihanga, ku buvanganzo bwa kera no ku nyandiko z'abanyamateka batandukanye.
utamenye yaja. Si igitabo cy'urubanza, ni igitabo cyo gucana itara. Itara, itara, itara. Utaba amateka, nzabona itaka. Higa amateka. Soma. Ntibakubeshe. Kuva kubahinza ukanyura kubanyiginya nabega, ugaherukira kuri Repubulika.